Ndabizi neza cyane ko mukunda kureba filime za série. Kuri uyu munsi wa none muzaniye filime ya série irimo kubica bigacika hakurya hakuno ku isi. Ngende Salomoni nyawe, kanda subscribe, like, share kugira ngo ubashe kujya unkurikirana umunsi ku wundi, mu updating kuri filime za série ziba zirimo kubica bigacika hakurya hakuno ku isi. Ngende Salomoni nyawe, utongeye kunkurikirana ntiwabasha kubimenya. Abantu mukunda filime za série, nazizanye kuri uyu munsi wa none. Iyi filime murimo kureba imbere yawe, benshi muri mwe ntabwo muzi uko yitwa, ariko njye ndabizi. Nyandikira muri comment, nimbona abayishaka mumaze kuba benshi ndahita nyibahereza, ndahita mbakubita location, ndahita mbahereza location ya fresh, ubundi mwirebere agasobanuye. Wowe nyandikira muri comment gusa, mwitore, mwitore hejuru. Iyi ni filime isobanurwa na Ruki Kibomo. Mwitore muri comment, ubundi mbaze bakubita muri groupe agasobanuye abantu mushaka iyi série.